Mwaramutse, mwaramutse, ndetse mwiriwe bitewe n'aho uherereye inshuti zanjye ndetse bavandimwe abakunzi. Uno munsi wa none turi kuri TV Cyuma nk'uko bisanzwe, tubashimiye gukomeza kudukurikirana ndetse no kutwitaho. Ndabashimiye cyane ko mukomeje gukora subscribe, share ndetse mukanakomentinga bitewe n'ibitekerezo mudufitiye, turabibashimiye. Ikiganiro nimenya, nishimiye ko uno munsi wa none tuganira ku kiribwa cyangwa se ku kinyobwa cyitwa tangawizi. Hanyuma reka turebe neza, tujyane, twumve ndetse ibyiza byayo. Tangawizi rero ni ikimera cyangwa se ni ikinyobwa gikoreshwa n'abatari bakeya mu Rwanda ndetse no ku isi yose muri rusange. Tangawizi rero nk'uko tugabwe tuyikoresha cyangwa se tugabwe tuyumva mu buzima bwacu bwa buri munsi, usobanuriwe cyangwa se usabwa gukoresha tangawizi iri mu rugero, bitewe n'uko iyo umuntu akoresheje ikintu nanone ari cyinshi cyangwa se kirenze igipimo bimutera ibibazo bitandukanye. Bivugwa yuko ugomba gufata tangawizi mu rugero bitewe n'ukuntu uko muganga yikwandikiye cyangwa se yakubwiye gufata, ingano yakubwiye gufata ugomba kuyubahiriza. Iyo ufashe tangawizi nyinshi cyangwa se irengeje urugero, hari igihe wumva ubabara mu gifu, hari igihe wumva ufite gaze mu nda ndetse n'ibindi. Hari ukuntu abantu bayikoresha rero ukabona rwose ibateye ahayije ku ruhu rwabo, ukabona umuntu yafuruse yazanye ibintu by'ibiheri ku ruhu. Iyo nayo ni imwe mu ngaruka z'abantu bakoresha tangawizi, ndetse umubiri wabo ukabatera ikibazo. Kandi tangawizi ishobora gukoreshwa ku myaka itandukanye ndetse no mu bantu bose muri rusange. Ubwo bishatse kuvuga yuko abantu n'abakuru rwose ari nta kabuza twese dushobora gukoresha iki kinyobwa. Kandi ikindi nanone ngo birabujijwe gukoresha tangawizi mbere yuko ujya kubaga, kuko ishobora gutuma ikinya kidafata umurwayi cyangwa se uwo muntu ugiye kubagwa. Hari ikindi kandi kivugwa kuri tangawizi ngo burya tangawizi ifasha cyane ku ndwara z'imitsi, b'abantu barwara rwose imitsi cyane cyane bamwe bita iyo mitsi rubagimpande, irabafasha cyane rwose kuko tangawizi burya ikungahaye kuri zinc. Si zinc gusa, ndetse tangawizi ikungahaye kuri vitamin E ndetse na B. Ntabwo ari E na B ahubwo ni B na C, mumbabarire. Tangawizi kandi nanone ikoreshwa mu buryo butandukanye, harimo kuribwa, kunyobwa, gusheshwa, kwa kundi k'umuntu ayifata akayisekura rwose ikaba ifu akazajya akoresha ifu yayo. Hari n'abayinywa bayinywa nk'ikinini rwose bakayimirisha amazi. Ubwo rero birumvikana tangawizi ni ingenzi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ikindi nanone kivugwa kuri tangawizi ni ukuvuga yuko tangawizi nanone ikungahaye cyane cyane ko iturindira uturemangingo tw'umubiri. Ku bantu bose bafite uturemangingo dukeya rwose, tangawizi iratuzamura ndetse idufasha kwirinda kwangirika k'uturemangingo twatwo, ndetse ikadufasha kugira imbaraga mu gihe twumva ari nta kabaraga. Akarusho iyo yateguranywe cyangwa se yateguwe ifangiwe na tangawizi. Ubwo rero rwose bakunzi ba TV Cyuma, turabinginze dukomeze gukoresha tangawizi, akarusho tujye tuyikoresha tuyivangiyemo na tungurusumu, kuko twumvishije yuko ari ingenzi cyane. Kandi ngo ikindi kintu cy'ingenzi cyatuma tangawizi ikundwa kurushaho, idufasha mu igogora ry'ibintu twafashe cyane cyane nk'ibiribwa bikomeye, urumva yuko bituma bigogorwa vuba kandi neza. Ikindi nanone tangawizi ifasha ku bagore batwite cyangwa se abakobwa basamye, mu gihe cyo ibarinda ikintu cyitwa isesemi. Cyane rero ubwo ngubwo ku bantu bakunda kugira isesemi batwite rwose, nababwira iki, tangawizi ije kubakemurira ikibazo. Ikindi kibazo nanone burya idufasha kuturinda ububabare mu nda. Iyo umuntu akunda kumva afite ububabare mu nda rwose, yakwifashisha tangawizi, urumva yuko tangawizi nanone mu ruhande runini ari umuti. Kandi nanone tangawizi ikidufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi, ifu ifasha abantu ibicurane rwose ikabafungura, kuko burya tangawizi irwanya za bakteri. Kandi murazi neza yuko bakteri rwose ishobora gutuma abantu barwara ibyo bicurane, bitewe n'uko ibicurane ari indwara ituruka ku bukonje cyangwa se abantu bakunda kurwara ibintu by'amasenezite. Ubwo rero tangawizi irakomeza gufata umwanya mwiza mu biribwa ndetse n'ibinyobwa.
hanyuma nkakomeza no kubagira inama y'uko ishobora kuba yakurinda n'iki cyorezo cya COVID rwose ntakabuza mukomeze mwifate. Ikindi kandi burya tangawizi ngo ikoreshwa cyane cyangwa se ifasha cyane mu kumva umuntu afite imbaraga nkeya mu bintu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina cyangwa se kumva atabyifuza cyangwa se akabikora ari ukubyikuraho cyangwa se yumva bitamufasheho bitewe n'imbaraga nkeya cyangwa se n'ubushake bukeya, nk'uko twabisobanuriwe n'uyu muganga cyangwa se n'uyu muhanga mu bintu bijyanye n'imirire ariwe Evelyn. Ubwo rero rwose nababwira icyo urumva yuko tangawizi gikomeje kutubera inyamibwa rwose bakunzi ndetse n'abakurikirana TV Cyuma, turabashimiye cyane ndetse tubishimiye kuba muduhaye akanya mukabihana agaciro kudukurikirana. Nanone akandi kantu ko nabongereraho, rwose tangawizi ivura ikintu cyiswe ibicurane ndetse ikanagabanya ikintu cyiswe ubukonje mu mubiri kuko ituma ushyuha muri wowe. Ubwo rero rwose ku bantu bafite ubukonje cyangwa se bumva batameze neza mu mibiri yabo bakumva bakonje, ibafasha kuzamura ubushyuhe kuko twabonye yuko irwanya ubukonje. Murakoze cyane bakunzi ba TV Cyuma ndetse turabinginze kugira ngo mukomeze gukora subscribe, share ndetse mnakomentinge. Yari umwanyu Mutoni Jackie, murakoze. Amahoro y'Imana abane namwe.